So rero gufata umwana ukamuhereza screen. screen ubu uri kumwica. Ikindi umwana uraturataha tunaniwe wagera mu rugo naniwe umwana nawe akaza akeneye ko mukina akeneye ko muganira warangiza ugahita ushyiraho screen mwembi mukareba katuni. So urimo uramwima this part ya y'umutima wawe y'amarangamutima ye no kumwe sinzi ibyo bintu ntibyumva. Actually akazi wakabaye wowe ukora nk'umubyeyi habonetse ikindi kikagukora ukreye televiziyo ngo ikagukorera. So this is wrong. Ntago ari byo, ntago ari byo. Noneho n'izi katuni tuberekana zo zamaze kuba contaminated. Basi hari katuni zaje zikina pornography. Zirahari. Hari n'izidakina pornography ariko baba basomana bagira ngo ku buryo ubuzi umwana ari kureba katuni kumbe already atangiye. Meanwhile mbahe personal testimony yanjye. Iwanjye nta televiziyo ngira. Ariko impamvu nagira televiziyo nuko mfite abana. Hari icyo bivuze kuba umubyeyi w'umukristo yajyana umwana mu ishuri ry'abantu batizera Kristo? Ya birakivuze. Bivuze ngo umwarimu ntabwo atanga icyo afite ahubwo atanga icyo ari cyo. Iyo ari kwigisha ku kibaho iyo ari umutinganyi yigisha imibare. Abana ntibafata imibare gusa ahubwo barebana bwa butinganyi bumuranga bakabufata, ahubwo abana bazafata icyo ari cyo kurusha icyo ari kubaha. So niko education imeze. Niyo mpamvu iyo ushaka kubaka education nziza ikigo kirinda idini nifuza kuvuga mu mazina ariko ntemera kirabafata kirabishyurira. And this is what they said. Baramubwiye ngo umukuru wabaye mukuru ntago turi bumufate. Turafa we yarangiritse. Anyway, simbizi uranariza nyuma. Ariko baravuga ati twebwe turashaka wa uriya muto. Tuzamuha ibyo kurya, tuzamwishyurira, tuzamuha everything akeneye kugira ngo abe umunyeshuri. Tubahaye ikaze mwese abakurikiye ibiganiro bya Agape TV. Twishimiye kubasuhuza aho muherereye hirya no hino ku isi. Mwabonye turi kumwe n'umukozi w'Imana karibu sana kuri Agape TV. Papa karibu sana. Asante sana. Merci. Umeze neza se? Tumeze neza kabisa. Ya muri education biragenda? Yego. Ya ngira ngo mumaze iminsi mutangiye amashuri. Tugiye kuganira n'uyu mupapa aba muri education. Turaza kuganira ku burere, ibyo wakora byafasha umwana, ariko cyane cyane twebwe ikorera turi brand ya Gikristo tuganira muri uwo murongo. Ariko watangira wibwira abadukurikiye cyangwa se abakubonye bwa mbere kuri Agape TV? Nitwa Muhizi Eli, nkaba ndi educational specialist ariko nanabishoyemo imari, nashoye imari mu burezi. Ariko twibanda cyane gufata uburezi tukabushyira muri contexte ya Bibiliya. Ya byiza cyane. Dukunda kwakira abatumirwa benshi abavuga ku bintu byinshi, ariko abantu b'abarezi sinzi ntabwo ari benshi cyane twumva bavuga baboneka baganira. Ngira ngo imbaraga nyinshi mwaba mwazishyize imbere y'abana mudiringa nabo cyane. Tuguhaye ikaze rero, turakwishimiye muri iki kiganiro tugiye kugirana. Education imazemo igihe kingana gute? Byatangiye ryari nk'umuhamagaro kuri wowe? Maze imyaka guhera muri 2017. So ubwo ni imyaka 8. Nibwo watangiye nka mwarimu? Yego, natangiye nka mwarimu nza gushinga ikigo ndakiyobora. Nkora amakosi atandukanye mu burezi. Cyiza cyane. Ngira ngo uburezi bisaba ko umuntu aba ufitemo n'umuhamagaro, kubera yuko si ikintu cyoroshye. Nigeze kwigisha igihe gitoya, ariko umva niba ari ibintu nabonye bisaba imbaraga. Icya mbere bisaba umutima wihangana, icya kabiri bisaba umwanya n'umwete n'urukundo rwinshi cyane, kubera ko rimwe na rimwe hari uburere n'abana batarimo n'uwawe, kandi bigasaba nyine yuko ubaha nk'ibyo nawe wagahaye uwawe. Byiza cyane rero, turakwishimira. Tugiye kuganira ariko
umukristo uyu munsi hariho ibibazo bitandukanye muri education ntabwo tukubaza nk'umunyapolitiki cyangwa nk'umuntu uvugira leta muri politiki ya education ahubwo ugenda kubaza nk'umukristo uyu munsi ubona byagenda gute ngo umubyeyi cyangwa se umwana reka mpere ku mwana umwana urererwa mu kigo haniyongera indangagaciro za gikristo ubona byahuzwa indangagaciro za gikristo ubona kuzapuranga ukazihuza na bwa burezi mutanga ubona hari umusaruro byatanga yego ntekereza ko kubera ko turi igihugu kigendera ku muco kandi igikristo nacyo ni umuco ari ugize amahirwe ukaba uri mu gihugu nacyo cyubahiriza umuco gufata umuco ukawuhuza n'undi muco ntabwo bigoye biroroshye cyangwa se reka nkoreshe ndeke gukoresha rino jambo ngo biroroshye nkoreshe ijambo rivuga ngo birashoboka birashoboka so ikintu gishobora gushoboka bigoranye cyangwa bigashoboka byoroshye bitewe na tekinike nk'uko wabivuze n'urukundo ababikora babifitiye so rero ni ibintu bishoboka cyane cyane nkatwe ndetse na namwe Agape TV ko dushingira ibitekerezo byacu na filozofi zacu kuri ku ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rigaragaza ko bishoboka hari ama verse biblique menshi cyangwa se amagambo yo muri Bibiliya menshi nk'iyo usomye imigani igice cya mbere umurongo wa karindwi aravuga ngo gutinya Imana ni ishingiro ryo kumenya so niba gutinya Imana ni ishingiro ryo kumenya ukaba ushaka ko abana bamenya cyangwa se uri kwigisha bamenya ni ngombwa uhuze ibyo uri kubaha no gutinya Imana kugira ngo ubumenyi bwabo buzabe bufite urufatiro rw'ukuri buzabe bufite foundation y'ukuri so nuko nguko numva mu mashuri asanzwe aya yanyu mwigisha bisanzwe muracyagira umwanya w'isomo twitaga iyobokamana abana baracyaryiga mu Rwanda bagira ibyo bita social and religious studies ibigo byose birabyiga so muri religious studies bigishamo nyine general religions na isilamu barayiga na christianisme barayiga so biga ibintu bitandukanye biri religious centered ariko ngira ngo mbere byabaga directed cyangwa se loaded nibitewe n'ikigo ngiye kubera na ibigo byose nanyuzemo abaye nari mbeshye muri A level nize muri protestant school ariko muri primary na orevo nigaga muri catholic schools religion twigaga icyo gihe yabaga ishingiye kuri catholics yego ariko ngeze muri A level nasanze ko era protestant hari ibindi batatubwiraga nabo kubera ko babitwaraga noneho ngewe nize mu kigo cy'abasilamu muri A level nabwo twigaga religion ya y'abakristo y'abasilamu y'abayisilamu twize 5 pillars of islam what is islam ibintu byose twagiye tubyiga so buri dini ikigo kiri religious based kiba cyigisha nyine religion yabyo ariko kandi ngo leta ntibyivangamo leta ntibyivangamo ariko leta nayo ifite isomo ryayo yashyizeho ryiga social life na religious studies so rero ushobora kugendera ubutegetswe kugendera muri uwo murongo w'iryo rya leta ariko icyo nabo bashaka leta ibigamije ni uguhuza imitekerereze y'umwana ikaba ifite understanding kuri religion ku madini so ari naho bihera n'umwana azahitamo ngira ngo religious orientation ye ariko twebwe turi kuvuga muri context ya y'umuntu y'umu expert muri Christian education cyangwa se nk'umuntu ufite inararibonye muri Christian education wanabyize mu burezi bushingiye kwiyobokamana bya gikristo kuri Kristo so na numva bitandukanye cyane no kuvuga ngo mwishuri urabyigisha ufite class ibyigisha ahubwo bifite aho bihuriye n'ubuzima twebwe nk'abakozi cyangwa se nk'abayobozi tubaho abana batureba
mungira ngo mumaze iminsi mubona izi nkubiri ngo ubutinganyi mu majyaruguru, ubutinganyi mu majyepfo, ubutinganyi mu burasirazuba bw'isi, mu burengerazuba, byabaye ikintu gikomeye cyane. Ariko uzasanga bumwe mu buryo bituma bikomera cyane ntago ari ukubivuga gusa no kubyamamaza, ahubwo ni uko n'abatinganyi nabo barigaragaza, bari evident. So ntekereza ko uburyo tuzenfluensa abana kugira fondation ku buzima bwa Gikristo biri cyane mu buryo batubona kurusha kujya muri classe ngo mbyigishe, biri cyane mu buryo system ya governing recruitment. Reka mvuge kuri ikintu cya recruitment. Niba ikigo kirimo abakozi 10 cyangwa 15 cyangwa 20, ese n'umwihariko wawe ko igihe uri ku recruiting interview zawe hazamo Christian values? Hazamo Christian values. Kubera iki? Ntabwo nzi Igifaransa, ariko hari akantu na kamwe naborotse mu Gifaransa umwarimu wanyigishije yatubwiye. Yavuga ngo l'enseignant ne donne pas ce qu'il a, mais ce qu'il est. Bivuze ngo umwarimu ntabwo atanga icyo afite, ahubwo atanga icyo ari cyo. Iyo ari kwigisha ku kibaho, iyo ari umutinganyi yigisha imibare, abana ntibafata imibare gusa, ahubwo bareba na bwa butinganyi bumuranga bakabufata. Ahubwo abana bazafata icyo ari cyo kurusha icyo ari kubaha. So niko education imeze. Niyo mpamvu ushaka kubaka education nziza, abarezi bakwiye kuba ari abantu bafite ziriya values zabahinduye, zabatransformye, kugira ngo igihe ari gutanga imibare aze gukomunikatinga n'ikindi kintu kiruta imibare. Icyo ngicyo rero ni values, ni personality, ni who he is as a person. Okay, aho rero nomera nkubaza, hari icyo bivuze kuba umubyeyi w'umukristo yajyana umwana mu ishuri ry'abantu batizera Kristo? Ya, birakivuze. Birakivuze. Ubwonko bw'umwana ni urupapuro ruriho ubusa, ni ikintu kitarandikwaho. So ibyo wanditseho nibyo bifata. Ijambo ry'Imana ravuga ngo menyereza inzira umwana akwiriye kunyuramo akiri muto, azarinda asaza atarayivamo. Which means igihe cyiza cyo gutoza umwana uko azamera ari umugabo cyangwa uko azamera ashesha akanguhe ni igihe ari muto, ni imyaka abana bajya ku ishuri. So niba se wowe wizera ko, niba wizera ikintu kanaka, urumva, warangiza ugafata umwana wawe ukamureresha ahantu batizera bya bintu, bivuze ko uri guhereza umwana wawe opportunity cyangwa se amahirwe yo kwiga ibindi bintu. Kandi wibuke umwana ukiri muto ibyo yize mbere aba yumva ari ukuri, kugira ngo azabihindure yarakuze biragoye, kubera ko nibyo aba yaramenyereye. Umwana mutoya aba ari ready to receive, aba yiteguye kwakira buri kintu cyose umuhaye. Ubwo rero niyo mpamvu umubyeyi akwiye kuba sensitive igihe agiye gutoranya ikigo ajyana nk'umwana. Akwiye kuba sensitive kumenya ngo ese kiriya kigo ni cyabande, ninde wigishayo, ninde nyiracyo, nyiracyo atekereza ate, afitiye filozofi y'ubuzima. Kubera ko uko byamera kose ikigo nashinze nyubaka bigendeye n'uburyo ntekereza. Uburyo ntekereza nibwo nubakamo ikigo. Uburyo ntekereza nibwo butuma mpa abakozi akazi batekereza nka kwa kundi, kugira ngo n'igihe naba nahari ibintu bazabikore nk'uko nakagombye kuba mbikora. So rero umubyeyi akwiye kuba sensible igihe agiye guhitamo ahantu ajyana umwana. Urakoze cyane Pasiteri Desire. Niwe wigeze kuvuga umunsi umwe, ngira ngo uramuzi Pasiteri Desire, igiteye ubwoba ni uko abanyamadini n'abandi n'abayo ufite imiryango ya Gikristo bayobora batitaye cyane kuri education y'abana. Ati umwana arakurira mu ishuri ritizera nk'ibyo wari uvuze, ariko ejo noneho akaza muri vakansi, kandi vakansi ayimaramo ibyumweru bibiri, ukwezi kumwe iyo abaye ndende cyangwa abiri, andi mezi 9 cyangwa 10 ashobora kuyamara ku ishuri. Noneho ejo ukazamusaba ngo nasubire muri korari, nasubire mu worship team,
azaza byarashize. Nagize experience mu minsi ishize yambabaje. Umwe mu babyeyi bari basanzwe bareba iwanjye yagize ikibazo abura umutware we, kandi niwe wabafinansaga. Abaza kugira umugisha, abona abantu babafinansa, abana bakomeza kwiga iwa babishyurira. Ariko ba bandi babafinansa baza gusa nk'abagizemo akantu ko kubireka. Icyabaye ni iki? Ikigo kirindi dini nifuza kuvuga mu mazina ariko ntemera, kirabafata, kirabishyurira. And this is what they said. Baramubwiye ngo umukuru wabaye mukuru ntago turi bumufate, turapfa we yarangiritse. Anyway, simbizi uranariza nyuma. Ariko baravuga ati twebwe turashaka wa uriya muto, tuzamuha ibyo kurya, tuzamwishyurira, tuzamuha everything akeneye kugira ngo abe umunyeshuri. Araza arabimbwira mu by'ukuri ameze nk'umuntu uri musezera, nk'umuntu twabanye neza. Avuga ati ndamujyanye nta kundi, atari ko igitumye mujyana ni iki. Ndamubaza se ntiwizerane? Ndizera. Mbese kufasha umwana ukamujyana mu kigo cy'abatizera, kandi urumva bashyizemo akantu ko kuvuga ngo umukuru nibamureke, barashaka uriya mutoya, ntabwo utekereza ko ari uburyo bwo kugira ngo bakeneye utaraba transforme, bakeneye utaragira precepts ziyo cyangwa se ibitekerezo bye ku buryo kumuhindura byabagora. Bakeneye umuntu bazaprograma, bakeneye blank paper, bakeneye blank paper. Ntabwo utekereza ko ari bibi? Ambwira ati none se ko ariko bimeze. Hanyuma ngira uburyo njya mpa abantu scholarship bene nk'abo ngabo, wenda bafite ibibazo runaka. Sinashoboye kuyimuha bitewe n'uko muri iyo minsi nabonaga bitari gukunda, ariko ndababara ndavuga aragiye nyine, uyu nguyu aragiye, kuko ntabwo wambwira ngo agiye kurerwa amaboko y'aba bantu hanyuma azasoza akiri umukristo. Ntabwo bikunda, biragoye. Na umuntu wakugaburiye ushonje, umuntu wakwambitse wambaye ubusa, uwo muntu nakubwira ngo ibi nibyo byiza nibyo uzemera. So rero ndababara, ngerageza no kuvugana na bamwe mu nshuti zanjye bati mfite umwana hano, kesi nini, mureke tutabare uyu mwana atajya atazahura n'iyo effect. I was not successful. Gusa nyine ndimo ndakwereka uburyo hari abandi baza kwibyaza umusaruro cyane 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 ku isi imeze. Uyu munsi rero hari ikintu kibazo, ababyeyi benshi bari bize, navuga ko bahuze urwo rwego rwo kuvugana cyagiye mwabohereje abana mwabavanye ku ishuri, hari abiga bataha. Ngira ngo leta yashyizeho gahunda nziza yuko ababyeyi bafatanya n'abarezi bo ku ishuri kurera, ariko ababyeyi bari bize, barahuze, umwanya ntawo. Igihe yagombaga kuinvestinga mu mwana we, amuha TV, amuha cartoons, amuha and so on, ni byinshi cyane. Afite umuntu yatoyeho kumufashiriza, mubona bifite izihe ngaruka mwebwe nk'abarezi? Bifite ingaruka nyinshi, kubera ko ukuba kuri screen. Meanwhile mbahe personal testimony yanjye, iwanjye nta televiziyo ngira. Ariko impamvu nagira televiziyo nuko mfite abana. Mfite abana batoya. So ndaje mbabwire impamvu zabyo. Abantu baremye screen cyangwa se baremye ekran ntago bayimaraho umwanya munini, nta nubwo bayikoresha, banabuza abana babo kuzikoresha. Hari ntuzi numvise ngo uriya mugabo wakoze Microsoft, uyu Bill Gates, ngo abana be burya bagira imyaka 18, nta muntu urahura na mashini. Definitely ni ukuvuga ngo ukuri guhari ni iki? Uko umara umwanya munini imbere ya screen, utakaza nivo ya creativity yawe, ubwonko bwawe, imikorere y'ubwonko, speed yabwo, gufata ibintu vuba, kwibuka iranyeganyega, igira ibibazo. So rero igihe cy'imyaka 5 kumanura, iriya ni imyaka ubwonko bw'umwana buba buri kwiyubaka, buba buri kubaka imfatiro zabwo.
niho imikorere y'ubwonko ibizihuta cyangwa ibitazihuta, nibwo creativity umwana bazaba creative cyangwa tuzaba creative, nibwo umwana emotional intelligence ye yubakika cyangwa isenyuka. Ibindi nyuma ugenda umuha knowledge bisanzwe, ariko the invisible concept y'ubwonko iba yubakwa kiriya gihe. So rero gufata umwana ukamuhereza screen uburi kumwica. Ikindi umwana uraturataha tunaniwe, wagera mu rugo naniwe, umwana nawe akaza akeneye ko mukina, akeneye ko muganira, warangiza ugahita ushyiraho screen mwembi mukareba katuni. So urimo uramwima this part ya y'umutima wawe, y'amarangamutima ye, no kumwe. Sinzi ibyo bintu ntibyumva. Actually akazi wakabaye wowe ukora nk'umubyeyi, habonetse ikindi kikagukora, ukreye televiziyo ngo ikagukorera. So this is wrong. Ntago ari byo, ntago ari byo. Noneho n'izi katuni tubereka nazo zamaze kuba contaminated. Basi hari katuni zaje zikina pornography. Zirahari. Hari n'izidakina pornography ariko baba basomana bagira ngo ku buryo ubuzima umwana ari kureba katuni, kumbe already atangiye guhura n'ibindi bintu birenze katuni. Za Tom and Jerry ntago zikibaho cyane. Haje izindi zigezweho. So rero uburyo bwiza bwo kurinda umwana rwose, jye na madamu twahisemo kudatunga televiziyo. Ari ubwo tubyuka tuvuga ati uyu munsi turayigura, noneho we are very bored. Ariko nyuma twakongera gutekereza kuri values zacu n'impamvu yatumye tutayigura mbere, tugasanga n'ubundi cya cyemezo cyari cyiza. Mubwire ukuntu mu rugo haba hameze mudafite televiziyo nk'abasiba. So iki mu rugo ukuntu haba hameze biduha umwanya wo kuganira, turaganira, iyo bishize ibiganiro turaryama. So, n'ibintu biri weird. Ariko impamvu twabihisemo ni iyo ngiyo. Njya ndeba nk'iyo agakobwa kanjye kaguye kuri telefone uburyo ashaka kuyimaximiza, navuga okay, so urabona it's not good. Impamvu bikubajije ni uko ababyeyi benshi barabuze, ntibafite umwanya na za homework mwamuhaye umwana, ngira ngo harimo abatabona umwanya wo kuzimukoresha. Mfite story y'umubyeyi umwe bahaga umwana homework, nyina ntiyari ahari, yarangiza ise niwe wari asigaranye n'uriya mwana. Baha umwana homework, ise akayitaza bakayikora vuba vuba, bakayipfundikanya kugira ngo ise n'umwana bajye kureba movie, bajye kureba agaseri karangiye. Icyabaye, uriya mwana yaje kuba umuswa neza neza akajya atsindwa. So mama we yaje kubimenya nyuma, gerageza gukata ingafu za screen, ariko it was too late. Abantu rero bakwiye kuba anyway, ibitugira bize ni ibizatuma abana bacu babaho neza. Rero niba turi bize uyu munsi ariko tukazarangiza ubuzima, impamvu yatumaga tuba bize itabaye successful, abana bacu babaye depressed. Abana bacu mwabonye ejo bundi muri Amerika umusenateri yikomye Mark Zuckerberg n'uriya waza TikTok. So Abanyamerika bamaze kwangirika kubera umwanya abana bamara imbere y'amascreen. So urumva ibiriya byo muri Amerika ni social media context, ariko twari turi kuvuga kuri screen, ariko ito byose bihurira kuri kimwe n'ubundi biraza kwahurira. So icyo nshaka kuvuga ni uko ubwonko bw'umwana hari values, njye kubwira nka values ebyiri zikomeye ushobora kubura hano ku isi, ubuzima bwawe bukarangira, kandi udashobora kubona izo values uba kuri screen. Value ya mbere yitwa consistency. Urumva kuguhozaho, ntabwo ari kudacika intege, ni uguhozaho. Ni ukuvuga ngo icyo wakoze uyu munsi ejo ugisubiyemo, ejo ugisubiyemo, ku buryo usanga mfate nguhe nk'urugero ruto. Niba ukora siporo for health purpose cyangwa kubwa impamvu z'ubuzima bwiza, ukaba warihaye ko ukora siporo kane mu cyumweru, so ubwo bushobozi buzatuma uhozaho kane mu cyumweru ukakubahiriza ntukakareke, ibyo nibyo bita consistency.
noneho hari ibindi bita persistence. Persistence rero nibyo byo kudacika intege. Persistence persistence means when you are pushing beyond your limitations. No, nigihe we warangiye imbaraga zawe warufite zarangiye, like tuvuga urimo urasunika ikintu kinini ukagera ahantu cya kintu kugisunika wumva izawe zishize ku buryo utegereje undi muntu wagufasha, ari gukongera muri wowe ukabyara n'izindi mbaraga zishobora gutuma cya kintu kigenda, nibyo bita persistence. So urumva rero imbaraga za persistence ni value, iyo iyo ni indangagaciro umuntu wese uzabaho mu kinyejana cya 2021 akwiye kuba afite. Nayibura hari ibintu byinshi atazashobora kugeraho kubera ko ubuzima buragoye, ubuzima buraruhije, bukeneye abantu bafitemo karite ya persistence. Okay, hariho rero icyo nshaka kukubaza. Uyu munsi ubona guhuza ubukristo kwa kundi natangiye bikubwira, ubona byaba igisubizo cy'isi dufite muri education, kubera ko tugeze n'ahantu isi idashaka ko ubukristo bunavugwa. Kubera iki? Erega ubukristo abakristo babublandinze nabi. Abakristo bavuze Christianity uko ariko ndanabemera Christianity uko bayivuze ni kwiri, ariko ibyo bashaka kuvuga, ibyo ntekereza bashaka kuvuga babivuze nabi. Branding, urayizi? Branding ni uburyo ufata ishusho y'igicuruzwa cyawe n'uburyo iyo shusho yereka the general public cyangwa se yereka abantu. Rero iyo wibeshya akantu gato iriya shusho ntago igaragara ku bantu nk'uko washaka kwigaragara. So n'abantu bagaragaje ishusho ya Yesu mu batubanjirije mbona hari ukuntu bayigaragaje nabi. Bagaragaje Yesu nk'umuntu uciriritse, nk'umuntu utatanga future, nk'umuntu utatanga hope, nk'umuntu utatanga amafaranga, nk'umuntu utatanga excellence, niko bamugaragaje. Bagaragaje Yesu nk'umuntu ukize ibyaha gusa bigarukira aho ngaho. Ariko Yesu uwo ngo bavugaga ni we wavuze ngo muri umucyo w'isi, muri umucyo. Umucyo, ijambo ry'Ikigiriki ry'umucyo bivuze knowledge. You are the knowledge of the world. So ni mwebe mukwiye gutanga umurongo isi ikwiriye kubigenderaho. So abantu bo mu bwami bw'Imana nibo bakwiye kuba batanga umurongo uko isi ikwiye kubibaho. So kuko nibo bafite igishushanyo mbonera cya nyacyo, ntabwo isi ifite igishushanyo mbonera cya nyacyo. Icyo cyo ni cyo. Hari ibibazo by'uko ababyeyi benshi batanga amafaranga baranavunika bahereza abana mu bigo bihenze ariko bakazaza value zizarangiritse. Uyu munsi umuntu tuganira w'umurezi utekereza biterwa n'iki? Kubera yuko abana benshi biga ahantu hahenze heza, harimo n'abajyana hanze y'igihugu cyacu, ariko ejo ukaza wumva umwana bamumugaruriye afite skills, ubwenge arabufite cyangwa ubumenyi, ariko nta values. Dore biba byabanje, Maxwell niwe wanditse aravuga ngo everything will live or die based on the leader. So umuyobozi, ibintu mu kigo kanaka cyangwa mu buzima bwa sosiyete kanaka bizagenda neza cyangwa se bigende nabi bishingiye kuyobora iyo sosiyete. So ibintu byose bipfira mu buyobozi. Ngeze hano muri studio yawe nkasanga harimo ibibazo, ntago nareba umutekinisiye ubishinzwe. Umuntu wa mbere ngomba kureba ni umuntu uyobora iyi studio. Kubera iki ntanzure n'urugero? Nuko ababyeyi ubwabo bafite ikibazo. Ni ibibazo bibiri mbona ababyeyi bafite. Icya mbere ni complexe. Turi muri community y'ababyeyi bafite complexe. Icya kabiri ni peer pressure. Ariko complexe na peer pressure kuri community y'ababyeyi mbona byose birajya gusa. Ndaguha urugero. Niba jyewe na Theo twarakuranye tukiga muri kaminuza imwe, tukarangiriza amashuri rimwe, tukabonera akazi rimwe, Theo nashaka umudamu nzumva hari ukuntu ngize kompleksi ko jyewe ntarashaka. Noneho bitume njya kuri pressure yo gushaka kubera ko Theo yarashatse kandi turangana twariganye, njye sindashaka.
ikintu bizansunikiramo gushaka nabi kubera ko ntago nzi impamvu Theo yashatse kiriya gihe, ntago nzi icyo yarishingikirijeho, sinzi amahirwe yagize yatumye amufavorize icyo gihe, noneho ngiye mbiforuse hanyuma nanjye nshake. So mfite amahirwe menshi ko nzashaka nabi. Tugeze rero mu rugo, Theo yabyaye nanjye nabyaye, abana bacu bagiye ku ishuri, jyewe mpembwa 1500 nshobora kwafodinga ishuri ry'ibihumbi wenda 100 ku gihembwe, ariko Theo wahembwa 1,000,000 ashobora kwafodinga n'ishuri ry'ibihumbi 500 ku gihembwe. Aha, icyo noneho ugasanga njyewe ngiye guhitamo ishuri nshingiye ku byo Theo yakoze kugira ngo nkomeze numve ko mpanganye, nkomeze batanseka nanjye ngume ku cyiciro kiri kimwe na mugenzi wanjye twareramo. So iyo myanzuro maze kubona ababyeyi benshi bafata iyo myanzuro, ari ikigo nyobora, mfite abantu tuba dukorana, ni ikigo mu by'ukuri gisavinga the middle class community. Dusavinga ni community ntoya ugereranije n'agace tubamo, ni community y'abantu bafite ubushobozi busanzwe buringaniye. Ubwo hari ibindi bigo biri hejuru yacu gato. Maze kubona ababyeyi bavi wanjye, ubuzima bwabo mbona butahindutse cyane, kabanjiye muri iri shuri akajya mu ishuri rikubye nk'iryanye ishuri 2 cyangwa 3, kandi wareba ugasanga ubuzima bwe nta kintu bwahindutseho, ni umuntu nyine wakomeje kuba ari umuntu usanzwe. Ariko wareba impamvu yahavuye wayisesengura ugasanga nuko bagenzi be bamubwiye ngo hariya niho heza. Ararwana uko ashoboye kugira ngo ajye hariya ahantu abantu bari kuvuga ngo niho heza, ariko based on uburyo aziyumva n'aba yajyanye umwana hariya. So iyo rero ni basis imbi yo gufata umwanzuro waho uri bujyana umwana. Turimo tugana ku musozo uyu munsi. Ubona uburezi bwa gikristo bwaba igeze kwikubazaho, mvuga ngo bwaba inzira yo gukemura ibibazo bihari, usa n'ubivuga gutyo, ariko ubona abantu babugize icyizere ku buryo bashobora no gutangira gutekereza, nabuze kubitubwira kubw'investingamo. Niba uburezi bwa gikristo ibigo byubakiye muri uwo murongo, umuntu nkawe businessman usanzwe akaba yabigira icyizere bati ngiye kuinvestinga ahangaha, bashobora kuba babona babagana. Yesu yaravuze ngo ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Uramutse urebye uburezi, nkunda concept za Apotre Gitwaza z'imisozi 7. So uburezi ni umwe mu misozi avuga. Rero no mu burezi bisarurwa biracyari byinshi kandi abasaruzi ni bake. Ubwo rero Yesu yaravuze ngo mwinginge nyiri bisarurwa yohereza abasaruzi. Dukeneye abantu benshi, bafite umutwaro w'uburezi ushingiye ku ndangagaciro z'ubwami bw'Imana. Baracyakenewe, barakenewe muri secondaire, barakenewe muri primaire, barakenewe muri TVET. Ikintu cyitwa TVET iyo nkigezeho umutima wanjye this is my heartbeat. Nubwo nta atari byo nkora, ariko TVET is my heartbeat. Kubera iki? Kubera ko TVET zizafungura umuryango wa entrepreneurship na za business opportunities, creativity, innovation, job creation. Kandi ibyo bintu turabikeneye nk'abakristo, ariko turanabikeneye nk'abanyarwanda. Urebye aho u Rwanda ruri kujya, turimo turinvestisa cyane muri TVET. Rero hakeneye abantu bafite values nzima kugira ngo TVET graduates bajye baba ari abantu bafite values, bafite indangagaciro, bafite na qualities dukeneye muri sosiyete y'abanyarwanda. Kandi izo qualities nta zindi, ni kingdom qualities, ni qualities z'ubwami bw'Imana. Ndaguha urugero, imagine waheze mu nzu. Impamvu nanze uruhu rugero ni uko nijoro byambayeho serire nafunguye nshaka gusohoka iranga, nkenera umuntu uza kumfasha kuyifungura. So twese turabizi ko abatekinisiye bano bantu bakubwira ati ndaje mu minota 30 kandi afite amasaha 2.
Imagine dugize aba graduate bafite values zo kuba honest no kutabeshya, yaba kubwira ati ibintu uzabibona mu cyumweru gitaha koko ukabibona mu cyumweru gitaha, yaba bitazaboneka mu cyumweru gitaha koko musigira inzu ziko arimo yubaka nk'umukristo, wamusigira inzu ziko arimo ayinstala ukaba ubizi ko azakoresha amatara mwavuganye, insinga zaza mwavuganye. So do you imagine ukuntu byaba bimeze neza? So ibyo bintu ntabwo bishoboka muri secular education. Muri secular education anyway na bagira amasomo nka ethics barayigisha, ariko buriya Stephen Covey yabyise personality ethics. Ni ibintu bidahindura umuntu w'imbere, ahubwo bihindura umuntu w'inyuma. Umuntu w'inyuma akaba bizi ngo nkeneye kwerekana ko mfite ncungana na sosiyete uko imbona, ncungana na image yanjye, ntibazamenye ngire ethics zigaragara inyuma. Ariko yaje no kuvuga ikintu cyitwa characteristic ethics. Characteristic ethics ni igihe wowe wahindutsemo indani, ku buryo ethics zigaragarira mu bantu inyuma ari nako wowe umeze. Niba utibye, ntabwo impamvu utibye kwari ukugira ngo abantu babone kutiba, ahubwo naturally ntago wiba. So iyi niyo education zikeneye kuzana muri TVET. This is the ethics we need that our people to. Okay, urakoze cyane. Reka nsoreze kuri iki. Kubera iki ubona biterwa n'iki? Most graduates, cyane cyane ba graduate from secondary school, bavuye muri za secondary basoje. Ubona ikintu cya ministry bahita abenshi, abana benshi. Ubona batangira kukigendamo gukeye. Ubona biterwa n'iki? Ministry ushatse kuvuga? Mu murimo w'Imana bisanzwe. Njyewe mbona ikibitera abantu nanjye ubwanjye, uretse ko nakoze research zanjye nkamenya ukuri, ariko twigishijwe ministry nabi. Twigishijwe ministry ko ari ukujya mu nsengero tukaba protocole, tukaba muri worship team, tukaba bavuga butumwa. Ministry irenze ibyo ngibyo. Ezekiel yanditse two types of ministry, avuga ngo hari ministry to the house of the Lord and ministry to the Lord. Ministry to the house of the Lord ni ibyo dukorera mu nzu y'Imana, protocol, uburirimbyi, ubuvuga butumwa. Ariko ministry to the Lord ni ibyo dukora turi twenyine na Yesu, gusenga twenyine, kuramya twenyine, ubuzima bwacu buri prive, niyo ministry to the Lord. So rero abantu batwigi, Imana ntago ishaka ko twibanda cyane kuri ministry to the house, to the house of the Lord, ahubwo Imana ishaka ko twubaka ministry to the Lord igakomera. Hanyuma igihe turi ku ministeringa to the Lord, turi twenyine nayo mu cyumba cyacu with God, izaduha igitekerezo tuzajyana ku isoko ry'umurimo, nitugikora twimpacting a community, community ihabwa umugisha kurusha uko nzaza nkirirwa nkamara umwanya mu rusengero, nkakora ubu protocol, nkakora ubuki. So dukeneye ku coming up with the strategies zereka urubyiruko ko ntabwo umurimo w'Imana ubera muri izi nyubako zitwa insengero, ahubwo umurimo w'Imana ubera aho birirwa. Noneho tuba empoweringe kugira ngo hazaba ari, niba ari umu IT mu kigo runaka, amenye ko kuba excellent, kuba excellent mu kigo akoramo IT arimo arakora umurimo w'Imana. Niba ari umwarimu nkanjye, naba excellent ahari gukora ubwarimu, azaba arimo akora umurimo w'Imana. Niba ari umukanishi, naba excellent kuri mu igaraje, azaba arimo akora umurimo w'Imana. So numva rero kubera ko ibyo twari dusanganywe bisa nk'ikinyoma, abantu muri kino gihe abantu bamenye ubwenge, iyo babeshya barabimenya, niyo babwiza ukuri nabwo barabimenya. Young people bari smart ku buryo ntago bazemera gukomeza kugendera mu kigare n'igihiriri cyo kubeshywa. Murakoze cyane. Nsoreje kuri iki cyonyine pe, ko watubwiye ko ari byiza kuzana umwana muri Christian school nk'iyo nkaho nawe wigisha cyangwa uburerera extra curriculum mu ngiro itandukanye n'iz'ahandi ubwo iba ari iyo. Ese umwana yaje iwanyu ni iki gitandukana kibatandukanye n'ibindi bigo? Well,
mfite ibyanjye by'umwihariko sinzi iby'abandi. Nigisha music. So impamvu nigisha music ni uko jyewe as a teenager ndi muto nakoraga music. N'ubu ngubu nshobora gukoraho gake ariko music ni ikintu cyiza cyagura ubwonko bw'umwana. Uri uko ukozeho umurya ukagwa mu nota ari akantu hari creativity level izamuka mu bwonko bwawe. Niyo mpamvu niwitegereza abantu bose bakomeye bari creative, nta n'umwe udashobora gusanga yavuze umurya. Biragoranye ko wamubona. So rero nigisha music. Ikindi kintu dukora kuri career guidance, dufasha abana kumenya impano zabo n'ibyo bazaba byo in the future, tukabaha urubuga rwo kwexploata ubwabo n'ibibarimo. So nizo extra curricular activities tugira, dufasha abana kwivumbura no kwimenya. Okay, byiza cyane. Turasoje rero na Eli, urakoze cyane. Hariho abantu bakubaza byinshi, wanteye ubwoba. Ikintu cya screen kinteye ubwoba. Screen, go off screen. Go off screen, guys. Urakoze cyane. Reka dusoze rero, niba watanga contacts, abantu bashobora kukubonaho, bazivuga. Contacti, nimero ni 0782 99 784. 0782 99 784. Murakoze cyane. Mukorera i Kigali? Mfite ofisi i Kigali, ariko mfite ikigo cy'amashuri twashinze mu karere ka Musanze. So ubwo abantu bakubaza n'ibindi birenze n'ushaka gusobanuza uyu mugabo yamubaza. Wakoze cyane rero, kadusoze n'ubundi duhesha umugisha mu isengesho. Mana yacu turagushimiye, tugushimiye ko watanze uburezi nk'uburyo bwo kurera abana bacu. Turagushimiyeho kandi wabukoresheje guhindura isi no kubaka isi tubayemo uyu munsi. Turizera ko uzanabukoresha no kubaka isi y'abazakurikira, y'urubyaro ruzakurikiraho. Turagushimiye kuri kumwe natwe. Mu izina rya Yesu. Amen.